don't want peace. I want problems always. So niba mumaze iminsi muri kubibona, Kasuku afite uburyo muri iyi minsi ari kwifatanya n'abagore mu rwego rwo kugira ngo bansebye, basebye izina ryanjye. Kasuku asigaye abagore baramuhaye amafaranga, bamwishyura amafaranga yo gukora investigation kugira ngo bajye gushaka, bajye gucukumbura ibyanjye byose bya kera, eda umukobwa wese naterese, icyo twapfuye, cyangwa se amakosa yose, mistake zose naba narakoze muri past, kugira ngo azibazanira. Niyo mpamvu muri kubona Kasuku muri iyi minsi ari kunsebya. Ariko mwana wa mama Kasuku, reka ngiye nkubwire inama. Abantu bameze nkawe ndabazi, b'abakaparosi ndabazi, mushaka guheha inyo y'abagore kugira ngo urebe niba abagore bashobora kugukunda, kuko nta kindi kintu uba ufite cyo kuba offeringa.